byanshimishije cyane kuko nago nagari ibintu buri muntu wese yakoze n'ngari ibintu buri muntu wese yabasha so kuba nabikoze ni ndabishimira Imana. I'm very, very so excited. So nyine byandenze byanshimishije kuba nakomeje nkaba ngiye kuri finale. Umuntu ategereza kwishima tishimye kabisa. Kuri kintu Imana nago isaba kuba nge nakumotivating. Je cyawe n'ikigera bwo bwa uzumva bikujemo imotivating bizanye. So reka tubashimire abakunzi b'inyarwanda turi kumwe n'umwe mu bakobwa bakomeje muri Rwanda Global Top Model. Akomeje muri 30 hari ibindi byiciro hari ibindi bibagiye gukora muri rusange tukigana rero atubwire bimeza bite bihagaze bite uyu munsi abijyanye no kumurika imideri tubwire uko yakiriye insinzi abonye muri rusange turakwakirisha. Murakoze cyane. Umeze neza? Yego meze neza. Urashima Imana cyane. Uheruka kujya gusenga ryari? Uyu munsi nagiye usengera gara yese tegeriye birambo. Eh usengye nyamirambo? Ah ku musigiti? Oya. Eh. Ni urusengero bita Betrem mu Miracle Church. Miracle Church. Yego. Eh uri umunyedini cyane? Yego. Eh since when? Ubyaje bite? Byaje ndangije secondaire. Byaje secondaire. Yego. Waravuze uti ubuzima bwanjye ngomba no kubwegurira Imana. Cyane. Eh. Nkanje se ubu ngubu utabikurikira cyane motivatinga ku buryo nzaza nzabakurikira. Kuri kintu Imana nago isaba kuba nge nakumotivating. Je cyawe n'ikigera bwo bwa uzumva bikujemo imotivating bizanye. Hano turi kumwe n'umubwiza utumwe ladies and gentlemen. Reka twigarukire ku bijyanye no kumurika imideri ni ibintu watangiye ryari professionally reka tuvuge mu buryo bw'umwuga. Professionally nabitangiye mu kwataratu kumwaka ushize. Mu kwataratu kumwaka ushize. Ukorera muri agence? Rwanda Models Academy. Yego. Uyu munsi ubona ibintu bya bihagaze bite twatangiye ariko ubundi ntabwo ugeze ubwira abakunzi b'inyarwanda ayo mazina witwa ngushi. Okay nitwa Igihozo Sentele. Yego ndumunyarwanda kazi Sentele. Yego uri umunyarwanda kazi. Yego uvuka hagana hehe rero? Uvukira Nyamirambo. Uvukira Nyamirambo. Eh ni naho wakuriye none katugaruka ku rugendo rwawe rwo kumuri ku imideri uyu munsi ubirimo wabitangiye mu buryo buri professionnel. Before you kwenda kubyinjiramo biri professionnel wigeze ubikoraho wenda niki? Yego nabikoragaho niga mu ishuri noza abana bandi babikoraga nyine ku ishuri bato munsi yanjye. Yego wizaga na hehe wasoje ryari ufite imyaka ingahe? Soje umwaka ushize nize Nyabihu ahantu bitarambura garso. Yego umwaka. Yego kandi ufi no. Okay ni mix nyene uko bayita Rambura gashya. Yego noneho ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 20 y'amavuko. Ufite imyaka 20 y'amavuko. Yego so nyuma yuko wende umaze kubyinjiramo mu buryo buri professionnel bijyanye no kumurika imideri bihagaze bituye umunsi urimo urakora umwuga wawe gute ukubona bigana hagana hehe? Umunsi kumurika imideri ni ibintu biri kugenda bifata umurongo natwe bisigaye bidutungura cyane. Sike usanga nyine wenda bundi mbere twabaga tumeze nk'abantu bigenga birakuka byishakira kidiringira amafaranga gutyo ugahembwa ni hagira ubimenya ariko ubu ngubu mbere yuko nyine ubona nk'akazi runaka manager agomba kuba bizi agence ukaramo ibizi competition yose ugiye kuzamo agence yawe ikabibizi. Yego reka tugaruke nano kuri Rwanda Global Top Model wabonye linki uri applying uyu munsi bashije gukomeza n'ibintu wakiriye gute? Byanshimishije cyane kuko nago nagari ibintu buri muntu wese yakoze n'ngari ibintu buri muntu wese yabasha so kuba nabikoze ni ndabishimira Imana. Yego nari ntegereje gushyiraho akantu ko gushimira Imana iyo kaburaho nari no kukongereraho. So none reka witeguye guteranaho icyiciro kigiye gukurikiraho? Tujye gukurikiraho ndakiteguye cyane kuko njya kwa applyinga nayo niteguye so ibyiciro byose sibyo ngikurikiraho n'ikizagikurikirana byo nabiteguye byose. You are a winner and you want to win internationally. Yeah. So reka tugushimire kandi tukwifuriza amahirwe masa. Yeah, thank you very much. So urakoze. Blood bimeze bite? Alice umeze neza? Tranquille kabisa. Witwa ngo iki?
Mani rakiza Guy Mike. Eh Guy, wanduza like irushanwa waryinjiyemo gute bashije gutambuka n'ibintu wakiriye gute? Irushanwa twarigiye kuri link. Link barungika ibintu by'amafoto, ndungika photos bara du selecting. For the first time harabaye appreciation yari ya kabiri. So kumfata kubyishimira of course umuntu ategereza kwishima. Tishimye kabisa. Mm, ubusanzwe gusanga ukorera mu yihe agence? RMI, RMI. Rwanda Models. Eh ukorera kwa Mutabazi. RMA. RMI. Oh no, RMA. Yeah. Urumva iyo muvuze I mwamushizemo I. So no ubwo nayo ndimo kuvuga ni like gukorana na Rwanda Group na Rwanda Model Academy. Ni experience imeze gute uyu munsi bundi like modeling career yawe ihagaze gute? Ngo ushaka kumvuga kuri journey yanjye? Yego yego. So oya je kugeza kuri step tugezeho, or it's fine kabisa. Nabantu urabona ko bakaring aba modo babahana gaciro, kandi that's all ku modo. Icyo kintu nico cyambere kuko turi muri industry kiri kwirazamuka niratera imbere cyane. Urumva still turacyashaka ku growing kugira dushire le voyage kuri international. Yego. So ubutumwa rero wagenera abandi bantu abagutoye ndetse no muri rugendo ugiye kujyamo kugira ngo bazagushyikire? So ku bantu bantoye abankurikirana, big thanks, shout out to my G's, my boys. Asante sana kabisa. Turagushimiye cyane. Merci sana. Ati kumwe n'umwe mu bakobwa bageze mu cyiciro cya top 50 muri Rwanda Global Top Model. Mo turaganira ku bintu bitandukanye. Ese ubundi yatangiye ate noneho kuvuga ati reka ninjire mu bijyanye no kumurika imideli? Murakoze. Kumurika imideli nakuze mbikunda. So maje gufata ID fata decision, ndavuga kubera ko hari limitation, kubera ko hari ama competition initabiraga kubera imyaka, hari ibintu nashoboraga kujyamo kubera imyaka mu rugo batabyemera. So maje gufata ID, it's now almost 2 years ndi gukora fashion biri professional. Ndavuga ati let me take a decision, let me follow up my passion. That's how niko byaje. So noneho reka twigarukire ku ruhande. Uyu munsi mu gihe umaze, sibyo, mu gihe umaze urimo ukora ibijyanye no kumurika imideli, ni nk'izihe stage za fashion show wakozemo uvuga uti zari ngari? For now this is like my first stage. Yego. Yeah. Wabanje kwitoza? Yeah, I've been making practice for 2 years without attending any competition because akenshi ama competition menshi aba turi ku ishuri. So iyi ngiyi nayo nayigiyemo nsa nkaho ndi bize mu bintu byo ku ishuri, gusa nkomeza kuyifollowing up. Nanashimira ikigo cyanjye Esa Nyarugunga ko yaramfashije nyine ikansapotinga, banyemerera gutwara telefone ku ishuri bakajya bayimbikira kugira ngo nkurikirane votes zanjye, postinge kuri WhatsApp. O 1,650. Yane baba nabo ngabo rwose. So noneho reka tugaruke kuri ikintu kijyanye no kwitabira amarushanwa. Uyu munsi wakomeje, sibyo? Nibwo ubwa mbere uvuze uti nayo nitabiriye bya bintu. Ni ibintu wakiriye gute? I'm very very so excited. So nyine byandenze, byanshimishije kuba nakomeje nkaba ngiye kuri finale. So I'm going to do my best no kuri finale nzabikore. Hari ukuntu wavuze uti nyamara kera nkiri muto, hari ukuntu ababyeyi batabyumvaga. Uyu munsi umaze gukura, wabonye indangamuntu barimo barabyumva? Ubu ngubu they support me, bakangira inama bakambwira ati ujye ukora uko ukora uko, nyine bakansapotinga uko bashoboye. Ntibambwira ati bivemo ntabwo tubishaka, oya they support me, bakanangira n'inama nanabashimira cyane. Yego. Mu busanzwe mu rugo ni ntagana hije? I Kanombe. Uri umwana w'Ikanombe? Yego. Hey, okay. So ahangaho ni sawa cyane. So reka noneho ugire wenda nk'ubutumwa wagenera abakunzi bawe. Of course irushanwa riracyakomeje noneho kandi n'abarumuna bawe muri Rwanda Models Academy, si kandi n'abarumuna bawe mu bijyanye no kumurika imideli bakirwana n'ababyeyi.
Okay, ndashimira mbere na mbere abakunzi banjye one supporting. Kuri social media witwa ngo iki? Gloria Model on Instagram, kuri TikTok nitwa Nisha Bobette 16. So ndabashimira cyane mwarakoze ku supportinga. Support yanyu murabona irantambukije ngeze kuri finali and I promise you the best to the finals, we're gonna make it also. So ikindi kintu nabwira abantu bakiri gustruggling kugira ngo bagere kuba batera intambwe byibuze bagere nk'ahuri yego nababwira ko don't give up. Nyine ikintu cya mbere gituma abantu ducika intege ni ukumva ko ibintu bidashoboka. Iyo wumvise ko ibintu bidashoboka nyine of course wowe wamaje kubyishyiramo, so you have to know ko wowe ubwawe uri ikintu gikomeye, uri ikintu cy'igitangaza, ugomba kwerekana ibikurimo bigasohoka, nyine public ikabona impano zawe. Nyine cyane ko njye mfite impano nyinshi, nyina filime araho tujya durira muri filime, araho tujya durira muri fashion, araho durira muri protocole mu makwe. Uba muri protocole? Muvunyi protocol. Uba muri muvunyi protocol. Noneho ugakina mu zihe filime? Nakinye filime yitwa Promise, ica kuri MNTV, nyina n'indi muvi yitwa When I See in High School, ica ku Rugwiro 250 TV. Yego. So twizera ko ibintu byose uri gukora bizatera imbere, by'umwihariko ejo wundi nusoza amashuri uzarushaho kubyagura. Even n'ahangaha why not, ushobora gusanga ari wejo wundi uzatwara iyi Rwanda Global Top Model mu buryo buri international. Turagushimiye cyane kubw'umwanya wawe. Murakoze abafana banjye, ndabakunda, ndabashimira abantu bateguye Rwanda Top Global Model. Ni iby'agaciro kuko badufasha kuba twakerekana ibiturimo. Akenshi amatala aba yihishe, ariko badufasha kuyerekana muri public rimwe na rimwe ukanakura connection. Tunashimira abanyamakuru b'inyarwanda.com baba badukurikiranye bakadupostinga amakuru yacu, nyine bagakipinga abafana bacu updates zose. Murakoze cyane. Turagushimiye cyane. Murakoze nami.